Adi Punguru Mujangu Ichatawazi Ichikabakisatiru Mujangu Do Nimne Down Chikabakijahasi Kirishinadasi Sasa Aje Adi Agise gucha Yari yiteze yuko agiegura na bashutibe Dore ngara sangi bika mubza mngiteguye Ibi gama nipzinch Do Nambike yuko Sanjay ya sinze Ariko siko bimeze Sawa Jai mazirimbali Bimeze neza nacho bitwaye Rekambiteho Rekambiteho Muze Bite Rimwe Yewe Musore Ya binjiemo Ya binjiemo Ndewa kubita Ndewa kubita Pikamo Nipzinch Nipzinch Do Krishna Das Bite Bite Imwe Punch Pika mawira mngambara Pika mawira mngambara Nipzinch Nipzinch Do Tanjira kumuko magura Pika mawira Nipzinch Musore igwa no sinzi Bite Yewe Pika mawira mutera ni ye Ako kanyama mutunga pisto sasa We, utava uri Amanika maboku Elangur We, tumukene yari muzima sha Kwa mezinda leja Yombunda imanule hasi Ha? Tumukene yari muzima Wow Wow, ziza john Oh Kumbe mungene yari muzima Biso wane kwa Muta andasa Bite Bite Kirichina das Nibwe Mustora na bangute Pika mani tinch Never kubita Now Bakubita Musuru wakubisenda wabigaruka Yewe Wakubisenda wabigaruka Bite Gasi ya Akomezi mberi Akomezi mberi Jiruchara mngambara Hasi Musore injire mberi sasa Geze mimbera sangi bika wabiri mani bzinchi Sanjay! Krishnadas! Nakare! Wey! Musore yara kai Ako kanya sasa Dorengo aragana ahari Sanjay Wey! Utafahuri Barasa neza neza ni potokopi Imbunda! Mbega! Imbunda! Mujhe maada loge? Ugea kunyi cho? Ugea kunyi cho? Tomato Nga honyi cho bikore Bikore Marona Nicha Oh Oh Vemar gaya to jail konja Nura mukunda shesi Nindura sha murigereza aga pungwa Mgiro Ninde Mbibu te uyumusore sasa na weniwa shaka kurja mparanga neza Ago mbagu kwa di bichoma kabzose Uyumusore visa kirishina dasi Bikarangira apashu kwa na polisi Ako na akabazo kwa kuibaza Ik kam kate Okay, reka mziko reno ne u We, uya utira sho Utira sho Ali mate bro, please Reka nirasi Ekutu Reka nirasi We, wikora Ako kanya rai mutunga sas Ngurasi Ngurasi Mbikore Sabko yase jane kubul Bgire bandu basi wariano baso oke Bgire basi baso oke We, mngese muso oke sho Mugire buba Mngese muso oke hanzi We, hanzi Aba pampe wose barabasura sasa Umusore dore ngara sigarana na boss Barasa bombi ni babiri Sabtu ne shuru kiya na Ibintu byose watangije Chal milke khatam kar Reka tubirangize Sas Bait Batangira Kupata namo Ni babiri bombi barasa Barasa Do Umusore wacu sasa Aja hasi Kumukoma Ki
umusore aja hasi kiri kina das arakubitwa akubitwa n'umukire to umukubise ni Sanjay we nyawe mbibutse niwe mugome turamuzi ni Sanjay we nyawe umukubise kiri kina das baze kumutwe umusore baramukoma bite yigwa no sinzi imwe gasiya ndagukubita kigabo kirabangutse kirikina da siba munaga ku ruhande sanje yaramurenze aramurenze umusore yarakubiswe Bayo oh barasa ngwino haguruka mujhe marne aaya tha ne mar utekereza ko wazano uri wenyine ukaza nguje kungubita nje bizashoboka 10000 karon chahiye waba uzi amafaranga asaga miliyoni zisaga ibihumbi 10 kitne zero uza mazero azigize amazero azigize urayazi wakigoryiwe cyo ku muhanda rimwe umusore yarakubiswe kirikina dasi yarakubiswe dore ngo baraza bakongera bakamunaga kuru ku muhanda Sanjay umusore yarakubiswe na moto yari mugonzi habuze gato Sanjay mbwira zaganze bite kubera iki utansubiza ako kanya polisi sasa dore ngira hagera ikaza anu kirikina dasi ari kwatsinze ndi mugira ikibazo kano kanya polisi giye kumuyora ako kanya dore umusore ngarafatwa abamufashe ni inshuti ze ubanza na budisi bagambanye suspect to you so let's not give in genda kabini kano kanya niwe mundu wa mbere bashobora gukeka nzaza kukureba mu cyumweru kimwe dore umusore ngarohereza umukunzi we Bori ariwe wa mukoga bita Kerti twari tuzi akamwohereza hanze uba amafaranga ari nayo to umukobwa chao ahita aja hanze kwereka sasa ibyo byose bimaze kuba amafaranga ni meza uko hano hari uwo bari kuzana muri gerezo hari abandi bagiye hanze y'igihugu mbibutse bari bafite gahunda yo kujya muri Spain muri Espagne hari undi bazanye isheni bamuzanye muri gereza to Krishna das bamupashe kwereka abandi bafite amafaranga dore inyubako bari kwitegereza bagiye kugura undi wa muzanye muri gereza mbibutse razira ubusa anko itegereza imbere ako kanya hari imodoka nziza zahageze baraza bahuza inoti uyaramanza arabitegereza to kumbe dore amafaranga miliyoni zisaga ibihumbi 10 bayasize mu madorari dore amafaranga aya ni amafaranga uramutse uyafite gahunda ni ugupanga ngo uyu munsi ndaryiki ndagura imodoka imeze ute ndaba ndi kumwe na runaka ninde ndi buremere ibyo gukora ubishyira ku ruhande amafaranga menshi urakoze cyane akira nyakubahwa dore sasa Sanjay ngo baramuhereza amafaranga yose babaje guserebura batangira guserebura bapita amafaranga undi musore ari muri gereza ni Krishna Das mbibutse tubonye yuko azira ubusa turabizi neza ibi byose nibyo bamupangiye aya mafaranga sasa uyafite zaterwa n'icyo ukunda ubaye ukunda gusenga waje usenga gusa ntabyo kuvuga ngo urakora ukora iki ni amafaranga menshi ukunda mbogege uri kubona ibyo umusore ari gukora dore ahantu yaje yikubise iyo zirara erega ndakindi aya maza aba nabo baranywa Life up on the arcade, so ja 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 ja. Hey, Javante, buy me some,
kwicara muri gerezo biraherera he katurore aba bari muri muri Espagne Spain niyo bari America Inzoga baritamo budi mwanya marawundi baragura abana bakaba kuno bakaba byinira babireba Doru mukere dori toto torakine ne kodoro bwibone abana bo bakavunika bakobwa mugomba kwivuna imbere y'abakire murabizi do Mugavari nabzo byose ama parangara ya pitaka kirucha kaza kavayo ibaze kariwe uri mu kabari wenyine noneho bakabwira guca bakamubyinira n'umwe urimo wenyine n'abari kumuseriva gusa n'ababyinyi ndetse na kuru yiwe yonyine ndabandi bagera mu kabari arimo afite amafaranga ari Spain ari muri Espagne ababyinyi baramukurikira aba nabo baserebuye ibyishimo n'ibyose higamira nsange bosi umukobwa arimo aramukurikira ahantu hose agiye Mbibutse wifuza kwamamaza kuri izi filime za mudasobwa mu gasobanuye hamagara 07/8/2012/72 nabi murabizi to dore mitinera y'umukira ariko ntabwo bigora to no mu burebure ndibanga nari ku mukobwa gerageza kuba mugufi kugira ngo umukire yishime to tumbabwira umukobwa ni muremure gusumba umusore ariko dore ubujya cha bugufi dore umukire na mukira ubyina nabi mbibabwiye kenshi dore ifoto dore feelings amafaranga ari nayo Bas Kwereka sasa tugarutse hano muri gereza Kwa kanya hari uwaje muri gereza To Mwenyewe yahisemo kuza gusura Umusore wacu Kirikina Das Arafunzwe Umusore yarihebye Nibiki wakoze Umbi jambo yamubajije Nibiki wakoze Dore inyubako baguze bari muri Espagne. Sanjay ko kahin dekha kya tumne? Oye, mi kaise mona Sanjay ira? Oya. Mujhe kya pata? Ntabwo tuzanduye gihe. Baguze inyubako nziza, dore inyubako ni nziza. Sanjay, uriye? Ntabwo mbizi. Shindasko dhoka dena. Ese naba narakoze ikosa kuba narafungishije Kirikina Das. Sanjay. Nahi fasate to hamari family aaj road par. Yo tutamufungishe ngo tumutange. Madreo. Umuryango wacu wakabaye kuba uri ku muhanda kano kanya turi inzererezi. Cha. Wakigoryi. Family ni. Utekereza yuko ugenda mfite umuryango. Biduro rwoti na. Kubera ikibangirije ubuzima bwanje. Uri muravuga ibiki? Jacket TV on kar bevaku. We ndagira ngo uje kuri TV. Hari ubutumwa n'abasigiye. Mwicare mu manze mu bwitegereze. Umpe amagambo sasa y'umugabo yarazinga amagaye Sanjay kumbe ubanza atari Sanjay ahubwo ubanza ari Kirikina Das wa musore tuzi w'umukene ubanza ari we wakubise agakubita nde Sanjay ushobora gusanga Sanjay ari uri muri gereza do Dabi ndimukunda kuvuga hello
मैं से भी थे, मैं से भी थे, मैं सब नीचे रे। अरे अरे वो संजय नहीं है, कृष्णा दास से बाप रे लग गए। वो यूं डाबगरी संजय नहीं, कृष्णा दास ही मुतुसे तो रे क्वांगिरी थे। कुंबे उमुसोरे कृष्णा दास ही या कुबी से संजय विरंजिरे रुगे गुफुंगा। संजय नहीं है? वो डाबगरी संजय। अच्छा आप लोग यही सोच रहे होंगे ना कि ये दोनों कैसे थे आखिर में। मुरी बस उड़ती भी नुप्तो सब जागे इंद्र स्कोबी में से एक कम बस सोवा नुरी बार क्वेरी कसा सा कुरी वामुसी बांग गए तो कृष्णा दास वरी बांग मुकुबी से 10,000 crore चाहिए। Bamuchenzi uzi milioni zisaga ibi 10,000 ayo mafaranga yasi 10 crore ni kitne uzi zero zigize ayo mafaranga ke kache wachana cho kumuhanda wa chichigoti akimara kumwita iyo jambo do tangira kwibuka ibyaba byo byose muri hoteli gutera umwana yarabanye yarabanye use sirf namo cha sakta aranje neye aur wo ek lead dhund umusore sasa arimara tuganirira uko byagenze rahe mujhe pakadne ke liye arakora ibishoboka byose kugira ngo ampate aur uski lead banoge tum dono ndacha ngo mugende iwabo tumhe dekh sake tumhe pakadne ke naramuka bapashe tumhe torch inu kirenze azakora nukubabaza gusoka cyangwa se akabemerera amafaranga kugira ngo murangi ahantu ndi anyipatire byose bari barabipanze minda mukabageze skatai magya za muri imburo Zamurimbura zose rimarabyibuka uko byagenze do no kwikubitishwe ni wari ubishaka batka kati unyise ikigo ryo umwana wo ku muhanda niko unyise gasiya bite ndagukubita do umwana kirishira das arabangutse rimwe down apite n'ubumenye n'umugome anigikigabo anigikigabo kirishira das yaramunize ramuhweza umugabo atangira gusamba unyita umwana wo ku muhanda ngo ndi ikigoryi gute watinyuka ukanyubahuka mbibutse uyu musore kuva kera nubwo ari umukene yihagararagaho yanga umuntu umusuzugura do ndi byatinze sasa we mupate n'ibiyobya bwenge mu muteri bayise bagurana imyenda bari bambaye mu muteri n'ibiyobya bwanje bapata cocaine ururumugirura turica aba barimo barababwira middle class ke log hain dushobora kuba duturuka mu miryango ikiriritse 30000 rupaye mein hame khushi mil jati hai gusa twebwe akenshi dukunda kubeshwaho n'amafaranga make tuba twakoreye niba twakoreye ibihumbi 20 cyangwa se 30 ayo mafaranga twumva aduhagije tukayakoresha mu buzima bwa buri munsi kwenda kibazo na kimwe tuba dupite twigeze dutekereza kwiba cyangwa se kubesha kugira ngo tugire amafaranga waloko kamzor samjha aur uska natija dekh liya na gusa wa musore nifuzaga kugira ngo nawe umanze umenye igihe cyose rubanda rugupi twatinyutse kwihorera umanze urebe uburakari bwacu umenye ngo twihorera gute nabwo mbikora bitewe n'ibibi wangoreye ahubwo ndi kubikora bitewe na professor wishi kandi yaragiye kuzana umuti wavura kanseri ndetse ukamwica ukamwicana n'umwana we w'umukobwa ये क्या लगा कि हम मिडिल क्लास वालों को अपनी उंगलियों पे ना जाएगा ubwo nibwo bwa icyo nicyo cyatumye mpata umwanzuro wo gukwereka uburyo tubayeho twebwe rubanda rugufi iyo twarakaye kahine dikri jana kama ari he are kya kya ho gaya we mutuze mutuze mbibutse jana kama ni mama w'uyu musoro upunzwe we nibicyo akoreye mama kwereka sasa umusore rajejere mama w'umusore bari gutwereka uko byagenze 25 salo tak kuva kera nkiri umwana mbina makera nakuze ndabona ababyeyi banje ndabona mama wanje arje wako dekha na gusa ngimara kukubona to laga ki meri maa bhi aap hi ke jaise hogi natekereje yuko mama wanje ari uko yasaga kubera ko nsa n'umwana wawe wabyaye in sabse mere jhoot bola lekin aapko abandi bose bo muri runo rwo narababeshe ariko wowe uziko nakubwije ukuri kuva na kera agiye kugenda sasa dore wa mu mama ngara mupata ubanze yarari no koroherwa Krishna Das maa kabhi bhi dhoka nahi de sakti mama ro mera
aba bose bari hano ni bamwe ni zero ubwo umugabo wanje yapaga natekereje yuko umwana wanje w'umuhungu ari ugiye kuzamusimbura gusa umunsi yatinyutse agafata ifoto ya papa we akayisimbuza undi ngo niwe se zarambabaje akongera akanyambika magara sotura numvishe namwica uwo munsi apaca ifoto ya se akayinaga hasi ugomba kumenya ko kano kanya ndi mama wawe sinifuza kubana n'uriya mwana ni nyamaswa ndakwinginze reka twijanire bas iki kirabyumva mama wawe namutwaye bitewe n'uko yari ashaka ko tujana amafaranga none yatwaye bitewe n'uko utari uyakwiriye bas umusore kano kanya amafaranga yose ari nayo ni amafaranga menshi yatwaye na mama w'uyu musore tuko tu 50-50 karone kharidna chahta tha na ajya washakaga kugura inchuti zanje bara bameze uri zira inchuti zanje umwe ameze nga mama unde kamera nga papa kuri nje koko ipeso se ni khiritsa gute wabona amafaranga guze mama cyangwa se amafaranga guze papa mbwira celebrities me abi bi character missing hai urumba ibintu byose ngo bwenda kintu na kimwe nibagiwe mbwira ibuka ibuka neza doli ke sath kya kiya tune umukunzi wanje dori wa mukore iki yaragurutse durahandu mukobwa ari Hello Sanjay umeze ute Sanjay I can't wait to see you nabuna tegereza kirekire ndategereza najyari ndimo ndabyumva Was Chardinor Yeah imisi ne yonyine imisi ne Arabian reka tuze kubona muri Caribbean ndagukunda nanje nuko namwohereje nayo ku ruhande Enjoy everything when you can. Wishimira ibyo mfite byose wagezeho. Oh my friend. Ibintu birasa nibirangiye mu shuti. Gusa wibuke ikintu kimwe. Same. Dumpite amasura asa. Lekin demande. Ariko ubwongo buratandukanye. Jayor mere boss time time. Biratwara kanya gato gusa uzambona. Football ke kachre. Wa mushenzi umwana wo kumuhanda. Ito je football kitara. Naragukubise ngukubita ngo umupira nguza na muri gereza bitewe n'iryo jambo wanyise. Patwala bonan. Wongeye kubinyita. Tupolitonia. Ushobora gutuma ngo umugaza muri gereza urimo. Utaza kongera kubitekereza. We are ishen. Bere ka sasa muri Spain. Aba bari hano nabo barabinjirana. Now if you move, you're under arrest. We mwese murapashwe atagira umuntu bahari. It's okay. We utampata reka tujende mbabarira yari yikinyiba ku yo pisto abasasa no bagize guca babasangana ibiyo bya bwenge cocaine namwe mugiye ku change imyaka mike ni 25 bose barabafata bigeze tight se pakla na D Trust ke chairman Mr Dhananjay ne amakuragezwe kano kanya Danuji cancer research ke liye uyu mugabo mugomba kumenya yuko kano kanya yizewe n'umuyobozi mukuru 10000 crore ki sponsorship di chairman Dhananjay we nibiki watinyuka gukora wakabaye urumugereza nindo watinyutse gutwara amafaranga yawe aka kanya bikaba byatangajwe neza yuko Danuji yabaye ministry ami businessman he ab health minister banke janta ki umbe firme sa ke antargat central health minister bana gaya hai mr dhananjay jo ek naami business Danuji yabaye ministry ubuzima banke janta ki seva karenge ek din mein minister bana diya we guti naita ba ministry mukanya gato mbege bintu byiza bura mat manna ha future mein tujhe idzose na cheka ni wabi gise muruhari tumuri yanga Ichuza chinira chose uzambwi. Ah, we mberezi hotel. Okay. Iyi hotel umenye kimfite agaciro ka miliyoni 300. Ntabwo naje kubusa, sindi kubigusabira kubusa. Wazanya ngahe? 100 karolonge. Ni miliyoni 100 mfite. Bise minister kitara bihe karne lak. Asigaye. Asigaye ndugira ikibazo tuzabikemura. Dore bavaye ministry w'uburezi. Madam. Ministry w'ubuzima, sorry. Mujhe kya pata? Chup raho. Kwere kasaso musore ubanze yaraje akagura ya hotel nguko yabe yari yaraherekara ari kubivuga abyipuza kuva cyera kiri umukene duru musore ipoto sigaye ariho mumeze mute mbibutse uyu ni manager yaramwirukanye agarutse ari we boss prime ndabwira arangira mwitonde mwicare the end kwere kasaso itangiriro
y'ibintu bisa naho byari birangiye barakwereka umwaka umwe usije bira byose bimaze kuba batugaruye muri gereza hari umugabo uri hano tugaruye muri gereza mbibutse uyu mugabo twabonye neza yuko akorana nande na Sanjay my briefcase yinjira muri gereza ntituzi ngo nibiki biri muri briefcase Sanjay uyari shene ramenyeye ari shene hari byo bamuhaye nibiki bamuhaye izi ni za prime z'ubwenge domis adyo anandi anjali akash मतलब अभी से सोच लिया कि लड़का ही होगा हां उन्होंने से ऊपर की शुक्र इंजे कुसाबजारा उमहुंगु आनंदी ठीक है नुको भी मेसे होगे वही होगा क्या हां पहले से ही डिसाइड कर लेते हैं ना बाद में प्रॉब्लम ही होगी क्या डिसाइड ऑलरेडी लगेज आ चुका है कौन है हेलो नींद अपने हमश उमसरे रोमा मगेसास फॉर बॉट के कचरे वाची गुडियो वामनो कुमुहांडा वे इबिनु ndivyigeze birangira umusura rikanga umwe amagaye ndituzi ngo ninde umusore yahise akomeza imbere bahar kese aye wasohotse gute added conversation Mr. Waiter umbe mubwiza ukuri Spain ma'am wa museriveri we tuza ibintu byose tugiye kubisubiza mu buryo kumbe barakwereka umusore bamuhaye imiti niba ari ibinini bamuhaye yagiye ashyira mu buryo impungwa zose zagiye zirarya witegereze prime go हुआ भी कोसे निशान जाए क्यों लेती है याद है तुझे कैसे उंगलियों पे नचाया था जस्ट लाइक दैट लेकिन मुझे यहाँ कुछ नहीं करना पड़ा इनके खाने में टेबलेट्स मिलाई सब के सब तुम हिलाने लगे wa musore we imiti nabahaye ugomba kumenya neza yuko abari muri gereza bose aka kanya bagomba gutangira kunyumvira bakangurikira nkinama to ni imiti yafasha abahereza bode keep kalihan amazi umuyaga n'umuriro n'ibindi zose ni byacu cyaye tugomba kuba turi hanze uko byagenda kose ya bonka raka tugomba kuja hanze icyasabwa icyari cyo cyose azadi cyahiye to jaisa main kahun waisa karna padega mugomba kumenya ko mwana abacakara guturuka no mugiye kuba amategeko yanje nico giye kuba kura hano ege divare sabko tufan ki tarah chir ke hame aage aba police bengo baratuzengurutse tugomba kwinjira tugasohoka musoke mwese tugende bas yabahaye imiti ari kuba kontorora abagabo bize neza dore impungwa zose ngo zirasohoka sasa zigatangira kwigaragamza I'm coming ndakuziye witegure witegure bose basohotse bas bagabo bose basohotse hanze ubu ubayoboye ni Sanjay Sanjay rimara kuvuga kandi gato bose bagahita bamwumvira nabagabo benshi dore uburyo bangana dore Sanjay dore foto hagaze dore ubwenge Sanjay mwenyewe Tegereje hanze uburyo bari kurira urubangu bose barimo baramuririmba bose barimo baramuririmba mwenyewe dore kinji dore umwami atangira kuzamuka sotse hanze biraza guhererayo prime ndirarangira mwicare mutuze musoragira ubwoba sasa Sanjay umukobwa na wasikari kumwe na Sanjay icyo tazi yuko ari Krishna Das do bose baramwubaha bamutinyi duru wasanye briefcase aracari hanze aramutegereje ab kya karna hai dukore iki kari ugomba gutanga amategeko dukore iki this is the beginning iri ni tangiriro y'ibintu bisa naho zari birangiye
utazacikwa n'igice cya kabiri cy'iyi filime. Komi number 1 banyita mudasobwa mugasobanuye mbari amayobera ni nayo kabiri niza nayo ngomba guhita nyibahereza bidatinze. Muranzi bye ndabakunda ukamenya yuko ari ku bufatanye n'umwe n'imbaraga Musanze. Ciao ciao, Imani barinde.